rukundo nguhaye uzarundagirire urukundo mugabiye uzarundagirire uzarwuhire rutohe aho gususumira rususuruke narwimye benshi tugusimiye kuri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera tugusimiye kuri Imana irindwa batari kurindwa tugusimiye kuri Imana ihagarara muri byose ikabihagararamo nk'Imana uyu mwanya rero Kristo turi mu birori Nako rubwa mbere tukumvise uza mu birori koko n'iby'ikana warubirimo. Nyakubaha Imana rero nako tujye kwizimba mu magambo. Kuko muririmbyi yuzuye umwuka wera naririmbaga n'umwana mutuzi gusenga Imana. Ngo nako azagira ubwoba ahubwo azafashwa no gusenga. Natwe rero Uwiteka turasenze. Kugira ngo ibigiye kubera ahantu byose. Gahunda zose uko ziri bukurikirane. Reka ziyorwe nawe Uwiteka. Nyakora ku ngoma Imana. Nituza gutera uze kwikiriza. Reka tuze gukorera muri wowe. Reka tuze kuvuga tuvugishijwe nawe. Reka tuze gukora dukoreshejwe nawe. Ibyo ngibyo nubikora Kristo. Turaza kongera dushimira izina ryawe. Turagushimiye rero Yesu Kristo witeka. Tugushimiye ko ugiye kubikora, ugiye kubikorera kwiyubahisha. Tugushimiye ko ugiye kubikora abantu bakishima. Turagushimiye rero kuri Imana nyamana. Ngoganza kandi utegeke. Reka icyubahiro kibi cyawe. None niteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Cyango Marcel mwaramutse neza. Nk'uko mubizi kandi tubimenyereye iyo tubonye abashyitsi baje batugana twasohoza muri andamutso yacu twatojwe ngo Yesu nashimwe. Ndagira rero ngo mumfashe turambure ibiganza dusohoze abashyitsi baje batugana muri iyo ndamutso yacu. Bashyitsi bahire Yesu nashimwe. Muraho neza. Yesu nashimwe. Ngiye uhagaze imbere yanyu nitwa Dukuzimana Anselme nkaba ari njye uhagarariye umuryango wa Habyarimana Marcel muje mugana abashyitsi bahire rero tubahaye ikaze na karibu mwiyumve mu ikaze nkaba ngira rero ngo nsabe umushyitsi mukuru waje abarangaje imbere atambuke dukorane mu byano Yesu nashimwe cyane. Tumeze neza cyane iwacu hariya Burasirazuba. Burasirazuba muraho. Imvura yaraguye. Akavura karatonyaga muri iyi. Murimo kwitegura igihembwe cy'ihinga. Nubwo hari umuhanda urambuye ariko buriya kugira ngo uve Burasirazuba ugere Rwamagana ugere mu kabuga ka Musha uzagenda ugere Kabuga uzagera ubwo ugera hano ikinyinya biragoye ubwo rero nagiraga ngo mbukwakirize usome wumve uko bumeze urumva bimeze bite buraryoshye ku buzima bwacu genda wicara ukuvuga neza nagiraga rero ngo ubwire amakuru iki twicaje hano mu muryango wa Habyarimana Marcel yego uyu ni umunsi udasanzwe muri uyu muryango ubu dufite isabukuru y'umwana wacu witwa Abijuru Diane yujuje imyaka y'ubukure hari indi ngingo tugomba kwigaho uyu munsi biramenyerewe ko tugira gahunda yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko tugashyiraho n'izindi ngamba ziba zagiye zitangwa n'ubuyobozi bukuru bwa leta natwe tukongera kwicara hamwe tukazigira hamwe kugira ngo tubashe kuzimaza neza ndibuka ko nagutumiye mu kirori cyo kugira ngo dufatanye kwizihiza iyi sabukuru ya Diane yo kuba akandagiye mu cyiciro
cyabujuje imyaka y'ubukure ubwo rero nuza kugira icyo watwunganira kuri iyo ngingo waza kukitubwira ndetse no kwirinda COVID-19 nabwo waza kugira icyo watwunganiraho ukatwunganira ubundi tugafatanyiriza hamwe gushyira izo ngamba mu bikorwa murakoze cyane rero ubwo tugiye gukomeza tuganire nuza kumva hari icyo watwunganiraho uraza kutubwira murakoze cyane n'umuryango wa CRST natwe twifuza kuba twafatanya namwe cyane ko dusanzwe dufitanye ubumwe hagati y'umuryango wa Celestine na Habyarimana twaje twisanga rero kandi ntabwo mwakoresha ibirori ngo tubibureho ni muri urwo rwego twateguye ko n'umuvandimwe adutumiye tuzana n'intwererano nagira ngo duhaguruke tugushyikirize intwererano y'umuryango mwakire intwererano y'umuryango wa Celestine murakoze cyane dufatanye kwizihiza isabukuru ya Diane muri kino kirori uno mwanya narwimye benshi gutegereza ntakuzi mukundwa ngo yemerere mubwire ijambo ry'umuryango wa Celestine naje mpagarariye ubushize bivuga ko twigeze kugera muri uru rugo tugakomanga mu kugurura mukatwugururira mu marembo twari turi kumwe n'umuryango mutoya nari ndi kumwe n'abagaragu ba data yampaye ngo bamperekeze nawe naraje ndakomanga muri uru rugo uranyugururira uranyakira mubwira ijambo data yantumye data yari yantumye ngo uzagende ujye muri uriya muryango wa Mariseri ugende usabireyo karibu ndaza nkubwira uko yabintumye ngusaba irembo ry'umugeni mbwira ko maze kubikugezaho mbwira ko umunsi uzategura umuryango itariki nk'iyi ngiyi nzongera nkagaruka noneho nkakubwira ijambo data yari yantumye noneho ntariciye ku ruhande ngo nsinyira mu cyamu ahubwo ndivuge ko yarimbiye umunsi umwe twari mu gitaramo cy'umuryango duteranye nk'umuryango murumuna wanjye abateye agatoki hejuru aramanitse aravuga ati data mfite ikibazo kandi ikibazo nakemurirwa mu muryango arambwira ati nanjye ndashaka kujya nicara mu gitaramo cy'abakuru kuko numva amaze gukura turamubaza ati icyifuzo cyawe ni ikihe ati icyifuzo ni uko muhora munyita ndi umwana ko ndi umwana ntarakura kandi igituma mumpeza ni uko ntarashinga umuryango nanjye ngo ngire urugo ubwo rero tubyigaho data atekereza umuryango yasabamo umugeni amubwira ati wagera hariya
murwa gasaho fite umuvandimwe wanje witwa Byarimana Marseri twagiranye igihango cyuko tuzajya tutanganya inka tugatangana abageni ahara umaherukira yaba yaramaze kugira abakobwa bageze igihe cyo gushaka uko niko nabigenze ndaza nihereranye n'umuntu wanjye ambwira ko kuko hari n'umuntu baziraniyo bigeze bahurira ku ishuri witwa Abijuru Diane none aserime ntakiye ku ruhande nk'abakirisitu ijambo data yantumye uyu munsi ryarembo nasabaga ry'umugeni uyu munsi naje gusaba umugeni witwa Abijuru Diane niba munyemereye banyakubahwa twashimira ariko ndumva nta n'impamvu mutaramumba kuko uwo ni umuco kandi n'amasezerano twagiranye murakoze nk'uko nakubwiye mpagarariye umuryango wa Habyarimana Marcel kandi urabona ko twakwiteguye ntabwo nicaye njyenyine ngire ngo urabona abagabo bangaragiye iruhande rwanjye icyifuzo cyawe nibacyemera ubwo ngubwo tugiye kugishyira ku murongo w'ibyigwa hanyuma igihe nikigera nkumva koko ko ari ngombwa guhabwa igisubizo turakiguha ariko iwacu ntabwo ajya havuga igisubizo kitari cyiza ni abantu b'inshuti tubaranye igihe baduhaye ituro baduha n'intwererano yego ariko se mwabonye umugeni usabwa nta nzoga gusaba umugeni yatanzwe buriya byanyobeye wenda ahari uriya musaza ari agira ngo ntabwo twatanga umugeni nta nzoga gusaba umugeni ntayo twabonye inzoga y'ituro tubona n'intwererano ariko inzoga gusaba umugeni ntabwo rero twatanga umugeni muri ubwo buryo nibyo koko Diane niwe bagusha koko niwe bakunze cyane cyane koko ntitunyura hirya koko twebwe turi abakristu ariko nubwo Diane ariwe bagushaho Diane ni umukobwa wacu hari ibimugomba mu muco wa Kinyarwanda iyo umuntu aje gusaba hari ibyo aza yikwije nibabo kubera ko umukobwa wacu ubundi tugereka yuko ari mutumye inka murumuna wanjye yavuze ati hari inzoga ibyo byose baramutse badakoze uyu muco ugomba gukorwa ntabwo umukobwa wacu yava hano nuko gusa niba baje bikwije nuko tubaha uburenganzira bakamusaba uko bikwiye mu muco wa Kinyarwanda murakoze ikiganiro mbanje kugirana n'umuryango wa Ruri hafi wateze yombi ariko nanjye hari icyo nshaka ko kwibariza ndabyumva utubwiye ko ushaka Diane hano mu muryango wa Habyarimana Marcel turi abantu bubaha Imana dusenga Imana ese ko Diane yatojwe gusenga iwanyu mujye musenga Imana yewe iyo ntero ni imwe ubundi se ntitwahuriye mu rusengero yo bagije aho twahuriye ese ugira ngo nubwo korona yateye twasubiye inyuma turacyakomeje urugendo abantu basenga Imana batozwa no gutanga imbabazi ndagira rero ngo Diane agira ibyo agomba kugira ngo tubashe kumutanga ntabwo ari ukumutanga gusa niba nawe uzi ibisabwa kugira ngo uhabwe umugeni ngaho jya mbere Yeah.
Veterineri mukanya nari mbonye avuyeyo yavuze ko rwose asanze nta kibazo zifite ahubwo twari dutegereje wa mutahira kugira ngo uko yatubwiraga umuzinge azaduhe n'incutso y'amazina yazo ahubwo mwebwe mwakikomereza ibiganiro ndabikwizeza ko inka zo ari nzima. Mwaza mukamwereka ibyimbo yabashikiyemo ururuko nguhaye uzarundagirire ururuko mugabiye uzarundagirire uzarwire rutoye Urangije gutereka amata ku ruhimbi hameze neza ubu rero Diane ubwo twari mu gitaramo cyo kwizihiza umunsi mukuru w'izabukuru yuko nawe washyitse mu kirenge cy'umukuru twubahiriza gahunda ya leta yuko wabashije kuzuza imyaka y'ubukure twatumiye abashyitsi tumaze gutumira abashyitsi hajemo n'umugabo bita Ananiya ahageze aza gutanga icyifuzo ngire ngo urimo kureba uriya muryango wicaye hariya ukabona n'uyu muryango wacu ababura baze
ariko ndagira ngo urebura muryango umwe kwitegereza neza baje gutanga icyifuzo bagira bati ko mubwe mwadutumiye mu iki gitaramo none tukaba twumva uwo mwana Diane yujuje imyaka y'ubukure tukaba twifuza ko yaza akatubera umwana mu rugo natwe tugafatanya waba uriya muryango wawe utegereza ukemera kujyana nabo hari umuntu se wabuze muri uriya muryango nawe hindukira hindukiza amaso gato ndagira rero ngo uriya muntu udufashe kumuvura ariko Ananiya karame niwe mumugezaho enda ngwino mushyikirize Diane ubundi agufashe kuba yafasha uramusaba gususumira rususuruke narwimye benshi gutegereza nakuzi mukundwa akagaseke ngutu uzagapfundure ibanga naguhishiyemo rizagushimisha nzakugabira inyambo kuko umutima narawuguhaye mu Isayasi intera mwiza ingana inyenyeri zo ujuntekereza ngutekereze dushire yewe kana karagiye rweru na rugaju igira irenge wakira ndo haruguguru bere ibirori kigira irenge wakira magana nzanye magaju siza magambo ndabiza bahanye mukunda kurata igira irenge wakira izinyambo ye kandi nibutazi kuzakira uzacibwe mu rwori wa mutahira wese nyabatera mwana watege umwaka muyo itariki nk'iyi ngiyi masaha azaza y'icyo gihe mu bishobora kuzamekera umugeni n'abasabye kandi muryango twabashimiye uburyo mwadufashe twabashimiye uburyo mwatwakiriye turagira ngo muturekure ntabwo ngwararekwa narasubikwa ntarekwa tuzongera tuganire ubutaha ariko ndagira mushyikiriza ubutumwa bw'umuryango watumye mbusohoze Plus belle dans tout l'univers et le ciel. J'ai jamais rien vu d'aussi beau. Pour te décrire, y a pas de mots. T'es ma femme, t'es la plus douce. Et ça me fout parfois la frousse. Nemeye ko abantu wowe abishyize byari umwere umugore azabana ko twabwiye mbega dukurikije uko amategeko biri mu Rwanda ariteganya
jyewe abishimye cyane maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemera gato ko wowe ndayishimiye Jean Claude Bella Bega Mugabo ukabana kuko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ategeka. Found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see.